Isomo rya mbere amajwi kuri sente. Muri muzika habamo amajwi arindwi ariyo do re mi fa so la si. Ku ba francophone cyangwa abakoresha ururimi rw'igifaransa C D E F G A B, ku ba anglophone cyangwa abakoresha ururimi rw'icyongereza. Piano igira itsinda rya tushe z'imyeru imikara ebyiri n'eshatu. Ibumoso bw'ebyiri z'umukara haba do, iburyo haba mi, hagati hakaba re. Kuri tushe eshatu ibumoso bw'eshatu haba fa, iburyo haba si, hagati hakaba sol na la. Mu anglophone ibumoso bw'ebyiri z'umukara haba si, iburyo hakaba i, hagati hakaba d. Kuri eshatu ibumoso haba f, iburyo hakaba b, hagati hakaba g na a. Piano ifite ibice bitandukanye. Hari igice cy'ibumoso kibamo amajwi manini cyane, hari igice gikurikiyeho kibamo amajwi manini, hari igice cyo hagati kibamo amajwi aringaniye, hari igice cy'iburyo kibamo amajwi matoya, hakaba n'igice cyo hejuru cyane cyangwa iburyo cyane kure gifite amajwi mato cyane. Ubwo amajwi ya piano aturuka ku majwi manini y'abasaza, hagakurikiraho amajwi twavuga ko ari ay'abagabo, hagakurikiraho amajwi twavuga ko ari ay'abakobwa n'abagore, hagakurikiraho amajwi twavuga ko ari ay'utwana dutoya. Amajwi manini cyane ni yabanza, hagakurikiraho amajwi manini, hagakurikiraho amajwi aringaniye, hagakurikiraho amajwi matoya, hagakurikiraho amajwi mato cyane. Buri byiciro byose twagenda dutangira amajwi yabyo ku ijwi rya do. Murakoze, ngira isomo rya mbere rigendanye na isomo rya mbere amajwi kuri sente. Muri muzika habamo amajwi arindwi ariyo do re mi fa so la si. Ku ba francophone cyangwa abakoresha ururimi rw'igifaransa C D E F G A B, ku ba anglophone cyangwa abakoresha ururimi rw'icyongereza. Piano igira itsinda rya tushe z'imyeru imikara ebyiri n'eshatu. Ibumoso bw'ebyiri z'umukara haba do. Iburyo haba mi, hagati z'umukara haba do, iburyo haba mi, hagati hakaba re.
kuri tushe eshatu ibumoso bw'eshatu habafa. Iburyo haba si. Hagati hakaba sol na la. Mu bangorofone ibumoso bw'ebyiri z'umukara haba si. Iburyo hakaba i. Hagati hakaba di. Kuri eshatu ibumoso haba F. Uyu akaba B. Hagati akaba G na A. Piano ifite ibice bitandukanye, hari igice cy'ibumoso kibamo amajwi manini cyane, hari igice gikurikiyeho kibamo amajwi manini, hari igice cyo hagati kibamo amajwi aringaniye. Hari igice cy'iburyo kibamo amajwi matoya. Hakaba n'igice cyo hejuru cyane cyangwa iburyo cyane kure gifite amajwi mato cyane. Amajwi ya piano aturuka ku majwi manini y'abasaza, hagakurikiraho amajwi twavuga ko ari ay'abagabo, hagakurikiraho amajwi twavuga ko ari ay'abakobwa n'abagore, hagakurikiraho amajwi twavuga ko ari ay'utwana dutoya. Amajwi manini cyane ni y'abaza, hagakurikiraho amajwi manini, hagakurikiraho amajwi aringaniye, hagakurikiraho amajwi matoya, hakurikiraho amajwi mato cyane. Buri byiciro byose twagenda dutangira amajwi yabyo ku ijwi rya do. Murakoze, ngira isomo rya mbere rigendanye n'amajwi.